Urakoze Esperance kuba wemeye kutuganirira. Nagira ngo muri ikiganiro ubanze ubwire abatwumva uburiwe muri make. Nibyo koko nitwa Esperance Mukashema, navukiye mu gihugu cy'u Rwanda I Kigali, ahantu bitaga ku Muhima, ubu bigenda bihinduka ntabwo nzi ko ariko bikitwa. Ubu nkaba ntuye mu gihugu cy'u Buholandi. Ariko ntabwo naje gutembera mpaba nk'impunzi. Wahunze vuba, wahunze kera? Nahunze muri mu mwaka w'ibihumbi bibiri ku itariki ya mbere z'ukwa munani ibihumbi bibiri, nyura muri Uganda mpamara imyaka itatu. Naje kuva muri Uganda iyo ni inzira ndende buri wese yagiye agira yanyuzemo. Ariko si ubwo kuri icyo gihe wahungishijwe n'iki? Kuko abenshi bahunze muri 1994, 1995, 1996. Wowe wahunze iki muri icyo gihe? Muri icyo gihe ntabwo umutekano wanjye wari wifashe neza, kubera yuko murabizi hari ishyaka riri ku butegetsi ariryo ryitwa FPR. Ntabwo rero twamiranye neza bitewe n'ibibazo nari mfite, kuko bari barankoreye ikibazo cy'ubwicanyi, banyicira umwana w'imfura witwaga Richard Sheja, akaba yaraguye igakurazo ku itariki ya gatanu z'ukwa gatandatu 1994 ari mu maboko y'abihaye Imana. Abo gakurazo nari mpamaze amezi atatu, niho nari narahungiye. FPR iza gufata Kabgayi ku itariki ebyiri z'ukwa gatandatu 1994. Imaze gufata Kabgayi, bafata abasenyeri n'abandi bihaye Imana babajyana mu Ruhango, nuko barobanura impunzi. Noneho abasenyeri bajyana mu Ruhango na grupu imwe y'abihaye Imana, izindi mpunzi bazizana aho gakurazo. Gakurazo ni njye mpunzi yari yahabaye njyenyine. Cyari ikigo cya Frere Josephite, cyari cyowe n'umufureri w'Umurundi witwaga Baltazari. Aho gakurazo narahabaye, twari impunzi z'Abatutsi, hakaba n'Abahutu babagamo. Ariko muri make byari bimeze nko mu muryango, kuko Abahutu bari bahari, bakoze ibishoboka byose baturindira umutekano, ndetse bakajya banasohoka bakajya mu manama ariko batagiye kwica, kugira ngo barebe uko ibihe bimeze, bakatubwira bati uyu munsi bimeze nabi, nimuve mu mashambure tubahisha hanaha. Muri make nta kintu batakoze. Ubwo rero nari ngeze ku itariki ya kabiri z'ukwa gatandatu mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane. FPR nibwo yafashe Kabgayi. Kabgayi ikaba yarafashwe na batayo 157 yari iyobowe na uwitwa Fred Ibingira. Ubwo nibwo batoranyaga impunzi, zimwe bazizana igakurazo, abihaye Imana n'abari abasenyeri bo bajyana mu Ruhango niho babarindiye.
baza kubazana ku itariki eshanu z'ukwa gatandatu 1994 bahagira mu masaha 5 z'amanywa turabakira ndetse nsengiyumva uriya wayoboraga Kigali Musenyeri ajya gutusomera misa muri chapelle kuko umunsi hari umunsi wa Pentecote ubwo nabaga mu cyumba nimero 4 ni byumba bari barahaye abashyitsi bari tazari ansaba kwimukira nsengiyumva mu cyumba cyanjye abarimo wamusasira bamikindi cyumba rusange n'izindi handi hafi y'izindi mpunzi uburi kumwe n'abana bawe bangahe nari kumwe n'abana wange batatu harimo Sheja n'umukobwa kabiri Gaju na Shema kabiri wari wa gatatu ubwo umugabo wawe wari hehe we yapfuye ku itariki 28 z'ukwa kane 1994 kuko nabimenye nyuma rwose cyane kuko ntabwo abakunda abantu barahungaga bakagenda batatana kubera ibihe byari meze nabi we bamwice hafi y'Inyanza ahantu bita kugasoro ubwo rero nari ndi kumwe n'abana twenyine ariko FPR yahafashe naramaze kumenya ibyo byago byose n'abana umukuru ni warufite ubwenge narabimubwiye ndetse turabyakira kuko nta kundi twari kubigenza hari mu ntambara nta kindi twari gukora ubwo igakurazo wimukira Musenyeri Nsengiyumva nimukiye Nsengiyumva noneho nimugoroba samo yazenda kugera ubwo haza umusirikare wari ufite imyotso witwaga Wilson ukwishaka araza hamagara wa Baritazari aramubwira ati ndashaka ba bantu twavanye mu ruhango ngo dukorane inama ntabwo yigeze asaba impunzi zose yagize precision aravuga ngo ndashaka impunzi twavanye mu ruhango kugira ngo dukorane inama muri hefe muri ntuza muri hefectoire mu cyumba twariragamo Baritazari ajya kubashaka Nsengiyumva cyo gihari mu cyumba noneho bose baza muri refectoire hari amaba ari inyuma ngo nange nari muri refectoire ndi kumwe n'umwana mutoya n'umukobwa yari arimo ngo hari abantu bari barimo gutegura ameza igihe cyo gufungura cyari gufungura cyari cyegereje ubwo turicara iruhande rwanjye hari yicaye Musenyeri Gasabwoye n'umuhungu wanjye mukuru aramwurira amwicaraho akajya mukurura amatwi ubwo afite imyaka ingahe uwo muhungu wawe tugera afite imyaka 8 noneho hashize akanya Nsinga ntabwo yari ahari nawe bajya kumuhamagara nawe araza ubwo turicara tukicara uwo Wilson yavuze ijambo rimwe gusa arababwira ngo dore rero tumaze gufata igihugu ubu hano hose ni ahacu ndagira ngo tuganire ukuntu dushobora gukora ukuntu dushobora gukorana icyo ni iyo magambo niyo numvise iyo message niyo numvise yatanze umwana atangira yari mutoya yarataragira imyaka 4 umutoya yarataragira imyaka 4 neza noneho asa nkaho mbona atameze neza ashaka nko kuryama ndasohoka ariko nkigera ku muryango umwana w'umusirikare wari uhari arambwira ati ariko wahamagara uriya mwana wicaye kuri Musenyeri ukamuzana ntabwo nari nzi impamvu ntabwo nari nzi pura bakoze noneho njye subira inyuma Musenyeri arambwira ati uyu mwana ko yanyikundiye uramujyana hehe ubwo abakobwa baserivaga wa musirikare uwo ngo wambwiraga yinjiyemo arabasunika cyane arabasohora abakobwa barasohoka ubwo nanjye nari hingira ku muryango noneho mbona hinjiye abasirikare birukanka abandi basimbutse mu madirishya bahita batangira kurasa ariko barasa baturutse ruhande kuko njye numvise induru y'umwana umwana atabaza aziko nyina ashobora kuba afite imbaraga zishobora kuba zamutabara ariko ntabwo byashobokaga nuko naramwumvaga yahamagara mama uri inyuma y'urugi rwari runarangaye nuko
ubwo barabica bose imirambo yari yaraho hasi nuko ubwo abantu twese aho hanze harimo bari bagiye kwisha amadushe hari ndetse n'abari basohotse inyuma y'ikigo kuwe wagumye aho ngaho imbere y'umuryango aho imbere y'umuryango narakomeje ndatitira ndazamuka hari hari ahantu hari amadushe ari hanze naragiye noneho nubamamo n'umwana mfite ariko hari umushyitsi hari agahinda ka kandi ntashobora kukubwira noneho ubwo hashize umwanya bavuze ifirimbi badutkoranyiriza mu kibuga wo Wilson n'abandi basirikare cyo kora bari benshi ntabwo nabibuka aratubwira ati nagira ngo mbabwire ko tugize ibyago ati hari umwana winjiye ameze nk'umusazi arasaba abantu ati none nawe yirashe ati muze nje kubereka yari afite ubwo itara mu ntoki kuko amatara ntabwo yakaganira ikintu cyari kimaze nka lamp torch mu ntoki aratujyana tujyana inyuma iruhande rwa chapeli atwereka ikintu kibumbaraye kirunzeho imyenda aratubwira ati vala ati ati uyu ni wa muntu warashe ba bantu none hahise yirasa ariko ntabwo nakubwira ko ari umuntu kuko icyo twabonaga ikintu gitwikiriye kiriho imyenda ntabwo yatwikiriye ngo atubwire ati ni umuntu nta nubwo atubwira ati ni kanaka nuko ubwo turara aho ngaho mu gitondo turahirirwa haza bari abakuru bose nabo bayibingira nabande ikigo cyari cyuzuye bose basirikira nuko ariko ngira uburakari cyane ntangira kubita interahamwe umwana araza arambwira ati ese urabita interahamwe uragira ngo nabo usigaranye babipfubye ati nuko ntabwo uramenye uko bakora ati icecekere ubyihorere ati naho ubundi nukomeza kubatuka ukabita intera hamwe urapfa n'abariya ntabwo barasigara ari imfubyi ariko nta kintu kibabaza nko kubabaye ukabirenzaho bireba nta kindi kintu wakora nuko igihe cyo gushyingura cyarageze hazuri ya mugambage na ringuye neza asoma misa hanze bacukura icyobo komine inyuma y'ikigo bashyiramo umwobo nk'uko bahamba ibikoko ariko ntabwo wigeze ushobora kujya kureba nyine muri abo ngabo ngo urebe umurambo w'umwana wawe narawurebye nanawukozeho nanawusezeyeho babahamba mu cyobo rusange nibahamba mu cyobo rusange dushyiraho ibitaka turangiye tujya mu byumba turaryama turategereza tubaho ngaho tuzakuhava nyuma igihe abafaransa bazaga bavuga ibintu bya Turquoise nibwo batubwiye bati mugomba kuva hano tukabajyanaho tubarindira umutekano nuko baza kudukuraho ngaho mu bantu baje no kudukura aho ngaho nuri akabanda na uriya uri muri etazi ni nawe yari ahari no muri groupe yabazanye kabanda na yari ahari uriya bahembye muri etazi ni kuba chargé d'affaires ukaba ari umudiplomate kabanda na yari ari mu baje kwica abasengeri cyangwa yari mu baje mubazanye n'abafaransa no yari mu bantu bazanye abasenyeri uwo munsi ku itariki ya gatanu z'ukwa gatandatu 1994 kuko icyo gihe ngo yari uwitwa babitaga ngo ba PC ni abantu bakoraga amanama hamwe ibintu badesidaga babaga bari kumwe bose yari lietona nabo ngabo ku buryo uriya mugambi nawe awuzi nawe yawugizemo uruhare ndabona yaranabihembewe bafite imyanya ikomeye muri etazuni ubwo ibyo birabaye igitarama barahambye abafaransa baza kuba abavana babajyana he nyubwo abenshi bagiye ikinazi njye nageze muri za Bugesera noneho ikinazi ariko naho kubera ko hari abantu twari twarabanye nakurikiranye amakuru yabo
bageze ikinazi bahise bica wa murundi waturindiye umutekano bari tazari bari tazari hamwe n'undi yitwaga Vivensi wari muri umuna wa Musenyeri Karibushi babiciye ikinazi nahise mbimenye aho ikinazi se mwajyaga habaga hari Croix Rouge habaga hari iki kibakira barabajyanaga mu mpunzi bakabashyira ahantu bakajya bashaka ibintu uko mubaho nta kindi wowe uragenda ujya hirya gato mu Bugesera nge nageze nageze ririma ndahava ngi Bugesera inyamata ku mangazini hariya hariya niho nabaye nza kuva inyamata ngaruka I Kigali guverinoma yenda kujyaho ibu iwawe mu aho warutse nabanje iwanje bari barahabuhuje mbanza kuba mu nshuti ngira ibazo byo kubona inzu yanjye ariko nza kuyibona nayo bibanza kungora nk'abandi bose ndangije ndatura mu nzi wanjye n'abana babiri ubona akazi urakora hanyuma ntangira gushakisha akazi nta n'ubuzima bwari buruhanyije kuko ndibuka ko hari nk'ibintu umuntu adashobora kwibagirwa nagiye kureba uriya witwa Mugabo Pio yari ministre tuvuga tuti abantu bo mu Rwanda umuntu yarazi ndagenda mbwira nti dore nakoraga mu rukiko nsigaye ndi ngenye ndarera abana kariya kazi ntabwo gashobora kumfasha n'abana ndagira ngo unshake ndangire akazi wenda muri societe kugira ngo ndebe ko nabona umushahara wisumbuye ngera abana shobore no kubaho igisubizo yambwiye ntabwo shobora kukibagirwa yarambwiye ngo ubu ngubu ubuzima bwarahindutse ntabwo uzongera kubaho neza gendwe ushake akazu kabonetse hose muri za karitsiye zikiriritse ariko ntiwibashye ko ushobora kongera kubaho neza noneho nahise amaso ahumuka cyokora ndahagarara ndamubwira nti ntabwo nzongera kugukenera sinzongera gukenera n'abandi bameze nkawe ndetse ndagiye n'akazi nzagashaka nkabone ubwo narasohotse kuko ndagenda mbona ko nta muntu ufitiye impuhwe ndagenda nashakisha akazi ndakabona muri Caritas Rwanda akazi keza ndakenyana n'ifite inzu mbona umuntu uyikodesha yamazu yari yarabuze muri Pinidi njya mu yindi nzu noneho ubuzima burakomeza kuko Imana nayo iramfasha sinongera kumukenera n'abandi bameze nkawe kuko ako kantu ntabwo kutakavuga ariko ubwo ugeze aho n'ubundi usanga ari ngombwa kuva mu gihugu waje kuva mu gihugu te kandi wari umaze kugira ubuzima wumva ugiye kongera gutangira ubuzima wavuye yute muri 2001 ubwo navuye mu Rwanda muri 2000 muri bibiri umutekano ntabwo wari ifashe neza kuko najya abantu bose barambwiraga bati ufite histoire ikomeye bakambwira bati ibingira igihe cyose yarakwiciye yakoze amarurerwa kandi uri umuntu ushobora kuzashyira ukuri ahagaragara noneho nkahura nikanga none ntangira kugira ibintu by'umutekano muke koko hari abasirikare se bakuteraga cyangwa se wenda abandi bagutumyeho ku buryo wumvaga bikubuza umutekano hari byinshi nagiye ngira mu buzima wenda umuntu atakwirwa narondora ngo nabirangize ariko icyakora umutekano wanjye warubangamiwe cyane kuko bari abantu iyo baguhemukiraga ubundi uravuga bahe bantu iriya leta yo muri FPR iyo baguhemukiraga barakwicaga kugira ngo basibanganye ibimenyetso cyangwa iyo wababonye mafuti nk'ayo makosa nk'ayo ngayo kuko we nasubiye n'inyuma gato icyo gihe bamaze kwica abo basenyeri hari umusore wari umushoferi muri college Kabgayi hamwe n'undi muntu w'umuturage nabo babonye hari mu mwana w'umusirikare wirabura cyane waravuye Bugande bamwitaga Sam yari afite ubugome nta kintu nabugereranye yaraje arabahamagara umushoferi yari yarakije
abana benshi twari tuzi ikabgayi arambwira ati ngo tujyakubwira ko samu twari tuzi ko yica abantu yajyaga zagaha akarimbuza abantu arabajyana ntibagaruka twari tuzi ko babishe ariko nuko bari bamubonye noneho nanjye ariko nari mfite konsinye nagerageje guceceka ngerageza kwerekana ko ntababaye ngerageza kurenzaho kugira ngo iminsi igende ariko no muri njyewe nkavuga nti igihe nikigera ukuri kugomba kugaragara kuko nari mfite agahinda kifura yanjye havuga nti nta kindi kintu nzamumarira ntabwo nzamuzura ntaki ariko nabura isi yose izamenye ko batinyuka no kwica umwana w'imyaka 8 uzamuye amaboko ababwira ngo mumbabarire ibyo bintu ntabwo ari umuntu ibyo bintu n'ubukoko ibyo bintu n'ubusimba kuko icyo kintu kutakivuga ngo kijye hagaragara nagahoma munwa noneho nta nubwo bigeze basaba imbabazi ngo bo bakomeje bakambwira ngo ni icyo gihe baravuga ngo n'umuntu warakaye bici abantu mu mpunzi ariko hari igihe umuntu ashobora wenda kuko kumva ko ari umuntu waje arakaye kuko muri icyo gihe twumva ko abazaga baturutse mu nkotanyi bazaga bashakisha abahutu wo kwica kandi wowe uri umututsi kazi n'umwana wawe yari umututsi w'umwana bari ko umuntu ari amugarukaho kandi yari tabye imana twe niko batubwiraga ku buryo wenyine tuzi ko FPL yicaga abahutu abahutu bakica abatutsi noneho rera nyesi muri abo bapadiri muri abo bihaye imana abantu bari bo benshi bwa rwoko bw'abatutsi none se nsinga uriya nsinga ari Spire General wa Frere Josephite nsinga yari umututsi abantu bari bamuzi harimo nabandi na padiri muriko hari nabandi nkibuka nta kandi njyewe nari impari ni ibintu niboneye ni ibintu hagazeho ntabwo bari abantu barashwe n'umwana wo mu Rwanda bari abantu barashwe n'abantu bavuye Uganda kuko hari kuvuga ngo narumvise narabonye nuvuga ngo narabwiwe noneho njyewe narabonye kandi aho hantu nari mpamaze igihe namaze bamaze kwica ninjiye mu bantu nagariniriye nabo nakoze za nkete zanjye ubu hari ibyo ntakubwira kuko ubucamanza nibugera n'amabanga y'ubucamanza nzabitangaza ariko rero nkumara amatsiko ntabwo bari abantu bishwe n'umuntu wo mu Rwanda bishwe n'umuntu wo muri Uganda waje ahubwo ashaka kwica bari abasenyeri cyane uko ari batatu ariko aravuga ati baravuga bati nimwice bose kugira ngo muzimanganye ibimenyetso urimo wese mu mwice kuko nagwa nk'urugero nge baranyibwiriye ko bahamaga ibingira baramubingira ngo yahamagaye Kagame aramubwira ati muri ba bantu harimo n'umwana arababwira ngo bose nimubice ariko kwica umwana niho kuvuga ngo hinjiye umuntu warakaye w'umusazi ntiyagira n'impuhwe z'umwana ni ukugira ngo bagira ngo bazimangatanye ibimenyetso ubwo se ni iki kikwemeza rwose kuko Kagame wari wumvaga z'abana perezida w'igihugu yatanga itegeko ryo kugira ngo bice umwana w'imyaka 8 urumva ibyo ubifitiye gihamya koko ntabwo ndi bukuvuga ibiri wabimbwiye ko ndakubwiye ngo ubucamanza nibugera azamenyekana kandi azabihamya ibyo bintu byarabaye bavuganye kuri ya maradiyo yabo kuko umuntu yaravuze ati harimo umwana ati n'umwana bose nimubice ariko ibyo bintu byarabaye nonko ndagusubiriye inyuma nkubwire ngo njyewe nari impari njyewe situation nayibayemo ni ibintu nzi ntabwo ari ibintu nabwiwe ni ibintu nahagazeho none se nk'ubwo buhamya ufite hari ahandi waba waragerageje kuba wabivuga kuko
kugeza ntabwo bivugwa cyane nk'uri rupfu rw'abantu bihaye imana nyine ku igakurazo. Sinzi niba wenda hari ahandi wa waratanze ubwo buhamya. Hari abantu bamwe bagiye bambaza ku maradiyo, ariko hari n'ibindi prive uriya mu bucamanza. Ucamanza ni bugera bibwo bizaba public, mushobora kuzabimenya. Ariko nkumara amatsiko buriya buhamya burazwi, buri mu kabati igihe nikigera buzasohoka. Kuri wowe rero nyine umuntu yumvise ubwo buhamya ni nkaho uremeza yuko FPL iri ku butegetsi yishe abantu ikica abahutu ikica abatutsi. Icyo nshaka ibyo ndabyemeza, ntabwo kuvuga ngo ibisha abahutu bica abatutsi, ntabwo bajya kwica njyewe navuga ngo uyu biciye umuhutu cyangwa umututsi, bagabo bafite ukuntu bicaga. Kuko njyewe nari nanihishe, njyewe icyo ndi buvugeho ni gakurazo, niyo nabayeho, niyo nzi. Ibindi byo ku ruhande simbizi, ariko kaya gakurazo FPR yishemo abahutu n'abatutsi, kuko ntabwo ibindi nabijyamo ntarabibayemo. Ariko gakurazo yonyine niyo ngomba gusubizaho, kuko niho nabaye, niyo temoignage ngomba gutanga ku bintu hagazeho. Bishemo abahutu bicamo n'abatutsi. Hanyuma nyuma waje kwandika ibaruwa, wandikira Leta Zunze Ubumwe za Amerika, wandikira umuminisitiri waho usaba yuko uriya Kabandana yashyirwa mu nkiko. Waba wariboneye igisubizo? Ntabwo igisubizo ndakibona, ndacyagitegereje. Ku bwawe rero wumva Kabandana ariwe wabazwa iby'urupfu rw'umwana wawe? N'abandi bagomba kwibazwa, ariko noneho ari ku butaka bwa Amerika, ni umudiplomate. Ntabwo njyewe ku giti cyanjye ntabwo numva ukuntu umuntu wakoze ubwicanyi ashobora kujya guserukira igihugu muri Amerika ngo ahagarariye u Rwanda afite ibyaha yakoze, nk'aho abanyarwanda mu banyarwanda nta bandi bantu bahari bazima bashobora gukora ako kazi. Njyewe nabivuze nk'umuntu umuzi, nk'umuntu wababajwe n'ibyakoze, nkumva ko adashobora gufata uriya mwanya, kandi nawe ari umuntu w'umwicanyi. Icyo kintu njye nicyo kintu cyo ndwanya. Ntabwo nabivuze ko ari Kabandana, nabivuze ko ari Kabandana w'umwicanyi w'umudiplomate. Umudiplomate ubundi ni umuntu ugomba kujya kuvuganira igihugu, akaba ari umuntu w'indakemwa mu mico no mu mikorere. Kubona rero yaragiye mu bwicanyi, ntabwo agomba kugenda ngo ajye guserukira Abanyarwanda, kuko mu Banyarwanda dufitemo abantu bazima batakoze ubwicanyi. N'undi wese wajyayo nzi ko ari umwicanyi, nawe namutangaza. Esperance, ibyo byabaye igakurazo byabaye bikurikiye nyine intambara yo mu Rwanda yahereye muri 1990 iza kugera muri 1994 iza kugera aho FPL ifata ubutegetsi. Ntabwo uri umwana cyane, ariko nagira ngo wenda nkubaze uko wabonaga imibanire y'abahutu n'abatutsi mbere y'icyo gihe. Uzi iki gakurazo nuko nyuma yaho mbere y'ukuhunga waje kubona imibanire y'abahutu n'abatutsi? Njyewe kubera ko navukiye mu hariya i Kigali mu mujyi, ni naho nakuriye, twabanaga n'abatutsi mukabana neza. Hari stade abantu bagezeho biriya bintu barabyibagirwa, abantu batangira kubana. Mwabanaga n'abatutsi cyangwa ushaka kuvuga ko mwabanaga n'abahutu? Twabanaga n'abahutu tukabana n'abatutsi. Njyewe ndavuga ku giti cyanjye, njye n'ubu mfite inshuti z'abahutu nkagira n'inshuti z'abatutsi. Ariko intambara yo muri 1990 ije, ibintu byose byahise bihinduka. Ubwo bamwe batangira kuba ibyitso birakomera, noneho ibyo byitso birangiye nyuma haza kuba interahamwe. Ibyo ni ukuri, nawe uri umunyarwanda ngira ngo ni ukuri nawe uzi. Ibyo aribyo byose, iriya ntambara yo muri 1990 hari ikintu yahinduye ku mibanire y'Abanyarwanda.
noneho nyuma yaho rero nyuma ya 94 kuko n'undi wakomeje kuba mu Rwanda wabonye bya uwo mubano w'abahutu n'abatutsi warageze aho ba mwiza ugeranije n'ibya mbere nta ubu ngubu ntabwo umubano ari mwiza kuko abantu ibintu byose babishingira ku kinyoma abantu babishingira ku kinyoma icyambere kibabaje nuko baravuga ngo nta bahutu ba mu Rwanda nta n'abatutsi ba mu Rwanda ngo bose n'abanyarwanda icyo gero iyo uvuze ngo nta muhutu nta mututsi nuko uvuga ko hari ukuri ushaka guhisha twese twaravutse ayo moko turahasanga ni ibintu twasanze ntabwo ari twe twabiremye ariko njyewe numva ko umututsi n'umunyarwanda umuhutu n'umunyarwanda ni nko kuvuga ngo umuntu umwe n'inzobe undi ni igikara niko yavutse ntabwo ari wabisabye ntabwo rero wagomba kwirwa babishyira ku ruhande ngo bose n'abanyarwanda ahubwo umuntu niyemera ati njyewe ndi umututsi undi njyewe ndi umuhutu ariko niba ndi umuhutu nawe ukaba umututsi n'undi akaba umutwa twese turi abanyarwanda tugomba kubana mu gihugu cyacu tukabana neza tukumvikana ntagire uwumva ko afite ikibazo ko ari umuhutu ntagire uwumva ko afite ikibazo ko ari umututsi urumva se buriya ubutegetsi bwo mu Rwanda ubwaba bwarabutewe n'iki kugira ngo uvuge ko nta bwoko bukiri mu Rwanda icyo kintu njye uko nkibona bajyaga barega Habyarimana ngo avangura amoko kuko mu Rwanda harimo irangamuntu yabagamo hutu tutsitwa noneho bakagenda bacishamo imirongo bagasigazamo ubwoko bwawe bo bakavuga ati biriya bintu twebwe twarabirenze ntarangamuntu abantu bose n'abanyarwanda ariko nibyo bibi cyane kuko njyewe nkunda kuvugisha ukuri muri iki gihe kuko bavuga bati ubutegetsi n'ubw'abatutsi ujya kumva umuntu mwahora akakubwira ati burya ati wari uziko nanjye ndi umututsi ati burya nanjye ndi umututsi wajya kumva ati burya uziko na cyari cyangwa ari igitutsi ni ukwisekera kubera ko ari ku butegetsi noneho ukumva umuntu wese ngo arashaka kuba umututsi kuko bavuga bati none se ko ntarangamuntu iriho nabura ko bajyaga birebera irangamuntu ubu bazabimenya bate iyo batanga irangamuntu abantu bose zari kuba zanditse mu bututsi kuki abantu bumva bashaka kuba abatutsi bantu bashaka kujyana n'ubwoko buri ku butegetsi nicyo kibazo kuko no ku ngoma ya Habyarimana wajya kubona ukabona umututsi ati ntumutuye cyangwa yitutse oya abatutsi babaga abahutu kuko nanjye nari mfitemo inshuti zanjye mu ishuri n'iki akakubwira ati akakongora ati burya narahindura ati mfite akakaranga muntu ariko njye shimira Imana ko ndi fiyeri y'icyo yuko navutse ndi nawe agomba kuba fiyeri y'uko yavutse kuko ubwo bwoko twarabusanze tugomba kubukunda nicyo rero kizanamo ibibazo ni uko umuntu atemera icyo ari cyo ngo abe na fiyeri y'icyo ari cyo noneho umuntu namara kwiyemera icyo ari cyo duhurire kuri bwa bunyarwanda wowe se wabaye mu Rwanda nyine nyuma y'uko FPR ifashe ubutegetsi wabonye kuko abahutu bakandamijwe cyane kuruta abatutsi bari kumwe mu gihugu ntabwo njye nigeze ninjira mu bintu bya politiki njyewe nari nifitiye akabaro kanjye nkagira abana ndera nkagira ibintu nkora kugira ngo nishakire ubuzima ababaga muri za politiki nibo bakunze kubikurikira ngo barakandamijwe nonese ko njye nari umututsi nari nishimye yewe wari umututsi ntabwo wari wishimye kubera ko wari ufite agahinda n'ubu kandi ugifite k'umwana wawe sheja wapfuye mu bintu ubona ataragombaga gupfamo kandi ari umwana utari ufite n'aho ahuriye n'ibyo bya politiki ndabyumva nyine ko wari ufite agahinda ariko nkavuga ntese muri ako gahinda kawe ko hari umututsi kazi hari abahutu bakuje impande nibura ngo bakwereke ko mwifatanije ako gahinda
mu bwoko bwose hari harimo abantu bababaye buriya mu Rwanda hari harimo ibice byinshi kandi n'ubu ngubu ikibazo nuko abantu birengagiza ukuri mu Rwanda harimo ibice byinshi ahubwo n'abantu bashaka kunga abanyarwanda ari byo bazaheraho mu Rwanda hari abantu hari abarukotse hakaba abahutu hakaba abatutsi hakaba bavuye Buganda hakaba bavuye Burundi hakaba bavuye Kongo abavuye muri Tanzania bo ntabwo bavugwaga hari ibice byinshi cyane ariko ikintu nge nabonaga mu Rwanda abatutsi baho bakera n'abahutu bakera barahuraga bakaganira wabonaga bombi ari ingorwa kuko wabonaga bamwe wabonaga ko baziranye nkuko ugasanga basa nkaho bahuza ariko ibintu byose navuga ko ibintu byose byabaye isupu usibye ko ntabwo nkibikurikira ngo menye la situation maze imyaka 13 hanze usibye kumva amaradiyo buryo umuntu uri kuri tele ni umenya ibintu bihabera kuko nashaka kumva ngo baravuga ngo bimeze gutya na gutya wenda atari nabyo kiretse umuntu uhari niwe uzi uko bibahabera ariko icyo nakubwira imico y'igihugu yari ivangavanze ibintu byose byarahindutse byose njye njya mvuga ni u Rwanda rwaradusize ibintu byaradusize ku buryo nk'ubu wumva utatekereza gusubira mu Rwanda muri iki gihe nge ntabwo nasubira ntabwo ngiye kukubeshya ntacyo ubwo nasubira kuko nta mutekano mpafite ibyo nahunze icyo nahunze ntabwo kirarangira hari abavuga ngo baratashye ni wabo bafite impamvu bataha n'uburenganzira bwabo ariko nge ku giti cyanjye ntabwo igihe cyo gutaha kiragera nta mutekano numva mpafite ubusa uzategereza ko ibingira zaba atakiriho cyangwa kabanda nazaba batakiriho abo ngabo wumva bakwiciye kugira ngo basubira mu Rwanda igihe nawe nusha igihe uzashaka gutaha nawe uzambwire dutahane wowe uzataha ryari mbese njye igihe cyose nashakira nataha nange rege nzashakira nzataha ariko ntabwo rero sejo bundi ntabwo igihe kiragera erega niyo nabo ngabo bavaho system igakomeza kuba ari imwe nabyo byaba ari ikibazo twebwe turashaka u Rwanda uruzima u Rwanda rw'abanyarwanda basenyira ku mugozi umwe iyo uvuze system se ubwo ushaka kuvuga iki ko bimeze bite system none se uba mu Bubiligi buri munsi ntabwo wumva abantu bahunga ntabwo wumva ngo byagenze gutya ibyo ari byo byose uri umunyamakuru urakurikira ujya kumva bahunze kumva abana b'abategetsi ni wo buziye za Burayi na hehe icyo none se abana b'abategetsi barirwa bakubuhunzi none nitwebwe dutaha ahubwo nibo batubwira bati nyamuneka hari nta kigenda hari insecurity hari abana b'abategetsi bategekwa mu Rwanda uzi bahunze bitwa impunzi cyangwa baje kwiga ku maburusi ya leta ubwo wenda twe kujya muri detaye ubwo tuzagira igihe cyabyo none se esperance ubu ngubu abantu bazaguma hanze abandi bagume mu gihugu abashatse kujya mu gihugu babanze basohora abandi urumva byazakomeza gutya erega umuganda wo kugira ngo twese dutahe nzawutanga ubutange wo muturanya utange ni twebwe abanyarwanda twese tugomba guhagurukira rimwe nta kuvuga ngo kanaka ni ugomba kuducyura kanaka ni ugomba kuducyura birareba buri munyarwanda wese yuko twakubaka igihugu twabwizanya ukuri twashaka amahoro twashaka ubwiyunge kugira ngo igihugu cyacu kibe paradizo usibye iyo batubeshya ubwiyunge urabona bushoboka ikidashoboka se ni iki ubwiyunge burashoboka ubwiyunge burashoboka hariho abatekereza ko twahagombye ko nk'ibiganiro nk'uko bivuga nyine abantu bakabwizanya ukuri
ibiganiro byahuza abantu urumva ari ibintu umuntu yasaba Perezida Kagame kuba yabikora mbere yo kuganira na Perezida Kagame uko muri ha abantu bari hanze nabo ubwabo bazabanze bicare bahure baganire bashyire hamwe nibamara gushyira hamwe uko bari hanze bakabumwe icyo gihe bose bazafatana urunana bahamagare Perezida Kagame Agnes abantu bose bari hanze nibaganire nibashake ubwo bwiyunge ubwo bwiyunge ni bamara kububona uko bose bari hanze Kagame nta mezi atanu tuzamuha njyewe nje niko mbibona ufite ukundi ubibona bagenzi bacu bafite ukundi babibona ariko none se muzajya kugira imiganiro na Kagame mwebwe hagati yanyu mutariyunga mutarumvikana ntabwo bishoboka ujya kumva ngo ngo abantu ngo ibiganiro ngo ibiki n'ibiki ugasanga ukanaka ngo harya ngo aravanga kanaka uyungu ariko ibyo byo nabyo nagahuma munwa abantu bose barahunze n'impunzi barakuri nibashyire hamwe nibamara gushyira hamwe bose icyarimwe babone guhamagara Kagame nawo kuvuga ngo ibiganiro ngo na Kagame biriya ni ukwikira igitabo agaseka ariko hariho abajya bajyayo bakaganira nawe muri za gahunda zitwa ngwino urebe cyangwa se imishyikirano hari abajyayo bakaganira nawe kandi bakongera bakagaruka ntacyo babaye ariko niba yagutumiye akaguha tike ukaba ugiye gutembera ukagenda ukajya muri hoteli yavuga gakoma amashyi ugapfukama ukamuramya ukamugira mungu patri uzagenda ugaruke ni turisi baba bagiye gukora njye niko mbibona sinzi uko ubibona ariko njye niko mbikeka none se niba abantu bagenda bavuga batangira kuvuga ngo ceceka bakabyemera bakagaruka uzajya mu biganiro hariya uhaguruke we kumubaza uti ese bari abantu mutemera insina ese bari abanyeshuri batiga ese ibingibi nibi ntutinye kubimubaza ngo wagiye mu biganiro icyo aho rero biritwa nuko utajya muri ibyo biganiro ahubwo ukabireka kuko wagiye gukora ubusa wagiye gutembera wagiye kureba za Nyarutarama wagiye kureba ya Kigali nziza bazamuye ibyo ntawe byananira urakoze Esperance twagira ngo niba hari ubutumwa waba ufitiye abatwumva abanyarwanda bari no abari mu gihugu ube wabo bagezaho abanyarwanda bari mu gihugu ikintu abasaba ni ugushyira hamwe burya ngo ababiri baruta umwe iyo abantu bafatanije imbaraga ziba nyinshi nyamuneka aha ni amahanga ntabwo ari iwacu twese dufite igihugu dukunda dufite igihugu cyiza twaje turi impunzi ariko abantu nibasenyere ku mugozi umwe birinde ironda koko birinde ironda karere bubake ubunyarwanda bagira umuco wacu wa wundi wa kera batubwiraga bajyaga bavuga ukumva ngo umuco ukanaka ntafite umuco nyarwanda ubusa abantu bazajya bavuga ngo bagira umuco nyarwanda birirwa bangana birirwa bashihana turi mu bibazo rero ibyo bibazo tuzabivamo nidufatana urunana tukumvikana tukabwizanya ukuri tukanababarirana tukiyunga hagati yacu hanyuma tukabanza tukagirana ibiganiro ubwacu twarangiza icyo gihe nibwo ibyo biganiro birirwa bavuga nibwo dushobora no kuzahamagara no mu Rwanda tukavuga tuti turashaka kugira namwe ibiganiro nakoze